nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe mu bigishwa ba nyagasani ahitamo abandi 72 maze abohereza imbere ye babiri babiri mu migi yose n'ahandi hose yajyaga kunyura. Arababwira ati, imirima yeze ni myinshi ariko abasaruzi ni bake. Musabe rero nyiri imyaka yohereza abasaruzi mu mirima ye. Ngaho nimugende, dore mbohereje nk'abana b'intama mu birura. Ntimugire icyo mujyana, kaba gasaho k'ibiceri, wa umufuka, zaba inkweto, kandi mwirinde guhera mu nzira muramukanya. Rugo rwose mwinjiyemo mubanze muvuge mutamahoro kuri iyi nzu. Niha umuntu w'amahoro, amahoro yanyu azabasakaraho, azamusakaraho, nahabura azabagarukira. Mugume muri iyo nzu, munywe kandi muri ibyo babahaye, kuko umukozi yakwiriye igihembo cye. Ntimukave mu nzu mujya mu yindi. Mujyi wose muzinjiramo bakabakira, muzarya ibyo babahereje. Mukize n'abarwayi muhasanze, kandi mubabwire muti, ngoma y'Imana ibari hafi. Naho rero umujyi wose muzinjiramo ntibabakire, muzajye mu materaniro yabo muvuge muti, dore n'umukungugu w'umujyi wanyu adufashe ku birenge, turawukunguse kandi turawubasigiye. Cyakora mubimenye neza, ingoma y'Imana ibari hafi. Ndabibabwiye, kuri wa munsi w'urubanza Sodoma izababarirwa kurusha uwo mujyi. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Uburyo buboneye bwo kwakira no gutega amatwi ijambo ry'Imana ubushye. Uburyo buboneye bwo kwakira no gutega amatwi, cyangwa se bwo gutega amatwi no kwakira ijambo ry'Imana ni ubuhe? Twazirikanye isomo twasanze mu gitabo cy'umuhanuzi Nehemiya, umutwe wa 8 uba ku murongo wa mbere gukomeza. Nyuma yaho igitabo cy'amategeko twagira ngo mikoro zarwaye zakonje cyangwa zarwaye grippe. Benjamin ajya kuturebera, ntabwo nzi uko byagenze, arimo tunsu. Nta kandi kazi ki tutamenyerewe bibaho. Nyuma yaho igitabo cy'amategeko cyongeye kubonekera ubwo ingoro yasanwaga. Byari ibyishimo byinshi rero ku muryango w'Imana waramaze igihe kinini uri mu bunyago i Babiloni. Bongeye kugira amahirwe yo gutega amatwi ijambo ry'Imana. Mwibuke cya gihe, nubwo kuri benshi kuri bamwe bitakomeje, nyuma y'igihe kinini turi muri kuma mu rugo, twongeye kugira amahirwe n'uburenganzira bwo kongera guterana mu kiliziya ngo tuzirikane ijambo ry'Imana, duture igitambo cy'Ukaristiya. Ibyishimo bari bafite abantu, cyangwa se twese twari dufite. Nabo rero niko byabagendekeye, barishimye koko, baranezerwa, bumvise, babonye igitabo cy'amategeko, bongeye kumva ijambo ry'Imana. Twabihuza n'ubuzima bwacu nk'abakristo muri iki gihe, by'umwihariko ubwo dutura, iyo dutura igitambo cy'Ukaristiya, iyo dutega amatwi ijambo ry'Imana mu misa.
hari imyitwarire ya mbere yo kumva ijambo ry'Imana, hari imyitwarire yo mu gihe cyo kumva ijambo ry'Imana, n'imyitwarire ya nyuma yo kumva ijambo ry'Imana. Twabyumvise mbere yo kumva ijambo ry'Imana, ngo kuva mu museke kugeza ku manywa y'ihangu bari bishimye bahagaze. Twabyumvise neza, mu mboneko z'ukwezi kwa karindwi imbaga yongera gukoranira ku kibuga cy'imbere y'irembo ry'amazi, bose bashyize hamwe. Nuko babwiriza umwanditsi ngo azane igitabo cy'amategeko ya Musa Uhoraho yari yarahaye Isiraheli. Ezira umuhereza bitambo azana igitabo cy'amategeko imbere y'ikoraniro ryose. Kuri umunsi wa mbere w'ukwezi kwa karindwi hari hateraniye abagabo, abagore, mbese n'abandi bose baciye akenge. Kristo Yesu akuzwe. Cya mbere cyabaye, bateraniye hamwe bahuza umutima, abagabo, abagore, abantu b'ingeri zose bateranira hamwe bategereza kumva ijambo ry'Imana. Kristo Yesu akuzwe. Ntabwo ari ijambo ry'Imana, ntabwo ijambo ry'Imana ryasomwe mbere y'uko bahagera. Igihe cyo gusoma ijambo ry'Imana, bari bageze aho bagomba kuritegera amatwi, ngo mu mbuga bashyize hamwe batuje bategereje kandi bari mu byishimo. Muri iki gihe hari igihe twebwe kubera akazi kenshi, kubera mbutiyaje zo mu mujyi, kubera agafilimi ntapfa gucikiza, kubera ko byagora kugenda ntarebye uko kiriya gitego cyinjiye, si byo rata, kubera ibitotsi, kubera umwana, kubera impamvu zitandukanye buri wese azize, hari igihe ijambo ry'Imana ritubanziriza. Ntabwo ari byo rero. Ni ngombwa ko abagabo n'abagore, ni ngombwa ko bashobora gutega amatwi bose bagera mu kiliziya, bagera ijambo ry'Imana riri busomerwe mbere, bakabanza bagashyira umutima hamwe, bagatuza, bagategereza ku cya gitabo cy'amategeko cyiza. Ntabwo kujya mu misa gutega amatwi ijambo ry'Imana ari ukuvivura, kurangiza umuhango, kurangiza igikonkwane nihaye ko nzajya njya mu misa buri munsi. Ahubwo ngomba no kugenda afite wa mutima mbere na mbere wo gutega amatwi ijambo ry'Imana, nkahagera rero kare. Ngo nuko kuva mu museke kugeza ku manywa y'ihangu, Ezira asomera icyo gitabo aho ku karubanda imbere y'irembo ry'amazi, hateraniye abagabo, abagore, mbese n'abandi bose baciye akenge. Imbaga yose yari yitonze igihe cyo gusoma rya jambo ry'Imana. Imbaga yose yari yitonze, bateze amatwi igitabo cy'amategeko. Ngo zirabumbura igitabo bose bamureba, kuko yari ahagaze aho yabasumbaga uko bangana. Ni ngombwa rero kongera kwibukiranya ibi bintu, kuko ijambo ry'Imana ubwaryo ryabitwibukije. Tugerageze muri gahunda zacu uko dupanga, ko tuvuga tuti iyo nkererewe ku kazi hari ibisobanuro ngombwa, iyo nkererewe mu nama hari ibisobanuro ngombwa wayitumije, nubwo atari buri gihe, ariko suga kukanuko nubwo atari buri gihe nkavugiye iki, kuko mugahanagure, si byo se? Nama nyinshi abantu barakererwa, sinzi aho byavuye. Ariko ijambo ry'Imana kuhagera kare tugatuza. Noneho nimba ari igihe cyo guhaguruka, cyane cyane nko mu gihe cy'ivanjiri, nimba tugomba guhaguruka tugahaguruka, nimba araho tugomba gusubiza tugasubiza. Ikindi batwibukije ubwitonzi muri cya gihe cyo gutega amatwi ijambo ry'Imana. Hari igihe bishobora kutubaho ugasanga mu gihe cyo gutega amatwi ijambo ry'Imana, mu gihe umusaserdoti arimo yigisha, ndimo ndongorerana na mugenzi wanjye, hari abantu basimura ikinyarwanda mu kinyarwanda, mwarabibonye namwe, ugasanga ibyo umusaserdoti avuze arimo arabisemurira mugenzi we unamurusha ikinyarwanda, ariko abantu bigerezaho ugasemura ururimi muri urwo rurimi nyine, simbizi uko bigendana.
namwe muzabireye muzabireba muzatega kurikira muzabireba ntibikwiye rero ubwitonzi mu gihe cyo gutega amatwi ijambo ry'Imana ubwitonzi mu gihe cyo gutega amatwi inyigisho ni ikintu gikomeye cyane tubihuza n'ubuzima bwacu tusabira niyo ngabire ntabwo ari umwanya wo gufata telefone ngo babarira ndakuvugisha mu kanya barimo barasoma ivanjiri bijya bibaho da bijya bibaho cyari umuntu nahamagaye anyita batyo pati ndaza kukuvugisha barimo barasoma ivanjiri amahe kubiswe n'inkwu ngo nimba yarambwiye gutyo ubwo nabandi abigenza gutyo nyine ngo Ezira yamaraga gusoma igitabo cy'amategeko y'Imana ngo ibyo Ezira yamaraga gusoma yabihinduraga mu rurimi rwa bose kandi akibasobanurira icyagiye nyine cyo kwigisha ariko kubihindura mu rurimi rwa bose so kubivana mu kifaransa cyangwa mu cyongereza bijya mu kinyarwanda gusa cyangwa se kubikura mu kiratini bijya mu cyesipanyoro gusa ahubwo ururimi rwa bose ni ukubishyira mu buzima bwacu rero hano umuntu ugeze kutubwira ko ijambo ry'Imana ryakoze kandi n'uburi gikora ingendo nyinshi yaratubwiye ati mbere na mbere ijambo ry'Imana ryakoze urugendo rwo kuva ku Mana rijya mu buzima risanga abantu bararyandika bararihererekanya mu magambo noneho riva mu magambo rijya mu nyandiko ubwo ni urugendo rwa kabiri Kristo yeza kuzwe kwandikwa mu Giheburayi ryandikwa mu Kigereki zirandimi nyine za mbere ijambo ry'Imana ryanditswemo rikora urundi rugendo rwo kuva muri za ndimi za mbere Giheburayi n'Ikigereki rijya rya jambo rijya mu ndimi z'abantu bose kugeza n'ubwo nyine ijambo ry'Imana rigeze no mu Kinyarwanda Kristo yeza kuzwe hanyuma ye umenya ndekeraho menya bitumvikana neza ese murakurikiye aho reka nkomeze ngerageze riva muri za ndimi z'Ikigereki n'Ikilatini rijya no mu Kinyarwanda mu ndimi zivugwa na benshi ariko rundi rugendo rwa kane narwo rutoroshye n'ukukura rya jambo ry'Imana mu macapiro rikagera ku bantu biseza kuzwe aho dushobora kujya kugura Bibiliya muri butike hariya cyangwa se n'ahandi zigurirwa urugendo rwa gatanu kandi narwo rwiza ukomeye no gukura rya jambo ry'Imana muri cya gitabo turishyira mu mitima yacu Kristo yeza kuzwe rya jambo ry'Imana rikava mu gitabo noneho tukarishyira mu mitima yacu ubwo ni urugendo rwa kangahe rwa kangahe kwa gatanu hanyuma rero hakaba n'urugendo rwa gatandatu ari narwo rukomeye kurusha izindi ngendo zose go gukura rya jambo ry'Imana mitima yacu mu bwenge bwacu mu bitekerezo byacu tukarishyira mu buzima bwacu aha rero nicyo dusabwa iki turagisabwa cyane gukura rya jambo ry'Imana mu mitima yacu mu bwenge bwacu tukarishyira mu buzima bwacu nkarishyira mu kazi nkarishyira muri biro nkarishyira mu gikoni nkarishyira atari ukufata agapapuro gusa ngo nomekeho ahubwo bikorwa byanjye bisobanura ijambo ry'Imana aha rero niho dusubiza ikibazo ngo nyuma y'ijambo ry'Imana dukora iki Ezira ati nimugende murye inyama z'amatungo y'imishishe munywe n'inzoga ziryohereye kandi musangire n'abatagize icyo bategura gusangira kwishima ijambo ry'Imana no kwishima ariko mwumvise n'ikindi kintu yongeyeho ngo gusangira n'abatagize icyo bategura gushyira rya jambo rero mu buzima gufasha abakene kumenya umushonje nyamara nubwo Yesu Kristo atubwira atya arabizi neza ko abigisha ijambo ry'Imana babaye bake abasobanura ijambo ry'Imana babaye bake arangiza tugira inama ati rero umuti si ukwitotomba
kera tukira abana abapadiri badusangaga no mu rugo barazaga no ku muhanda bagiraga gute Yesu Kristo ati rero nese muragira ngo mbakure imyaka yeze ni myinshi ariko basaruzi nibakeye ntabwo nshaka kugira abo nendereza ariko ababyeyi babasaba ko abana babo bajya mu iseminari ntoya ni benshi muri abo basaba ko abana babo bajya mu iseminari ntoya aba bifuza ko abana babo bazaba abapadiri ni mbarwa ni hafi ya ntawo harya si mwebwe nigeze kubwira inkuru y'umwana wambwiye ati papa yarambwiye ngo ni nibeshya nkakomeza kuvuga ibyo bintu byo kujya mu iseminari nkuru azanyoreza muri nayini nkaho kwiga muri nayini ari icyaha ari igihano umwana wigaga mu iseminari imwe nari nagiye gutanga mu mwiherero nari buvuga izina Kristo yazakuzwe Yesu Kristo rero ati ikibazo kirahari kirahari ababyeyi ntibashaka ko abana babo biha Imana abana nabo barahura na byinshi hanze ahangaha n'ubukirisitu bwabaye buke wari muke wabiha Imana ni ikimenyetso cy'ukwemera ko wakwagabanutse muri icyo gihugu runaka Kristo yazakuzwe Tirero nimureke mbagira inama. Nimureke kwitotomba ahubwo nimupfukame musenge. Isengesho ni igisubizo ku kibazo cy'ubuke bw'abitangira ijambo ry'Imana. Musabe nyiri imyaka yohereza abasaruzi mu mirimo ye. Kandi kindi cya kabiri yaberetse umurimo wo kwamamaza inkuru nziza wo gukiza abantu. Ni uharira za ntumwa 12 gusa n'abasimbura bazo. Nakuvuga abepiskopi bafashwa n'abasaserodoti. Atahubwo ni mwemere kuba muri ba bandi 72 namwe mboherezi. Mushyire hamwe mugende babiri babiri ni ikimenyetso cyo kugenda mushyize hamwe. Muco wa Kiyahudi uhamya bw'umuntu umwe abantu barabusuzuguraga nanze kuvuga ko babucaga amazi. Babiri babiri mushyigikirane bwa butumwa mwibuharira bo izo ntumwa gusa ngo atora n'abandi 70 n'abangahe ngo abuhereza mu nsisiro muri abo 72 waruzi kurimo ese ubutumwa bwa Yesu urabukora nyagasani umugisha amagambo tumaze kumva yari mbuto mu buzima bwacu kandi amahoro ye yarenze ikitubwenge cyose asendere mu mitima n'ubitekerezo byacu muri Kristo Yesu